Ma quindi uva niente meglio. Hanyuma koko ukagira umutima w'impuwe ugashuvuga ati kana kandi amufashe icyo mwenda mujye mufashisha umuntu koko mugiriye impuwe iraduga nigarukira ngaho gusa ngo yambare ihere ukiyitanga ibigeze mu nzi wawe ikamanikwa naje kubarigwa bizakogwa mu ishugwe ry'igitangaza ihingurwa mu ishugwe ry'ibitangaza marayika ageze gutaka inzu yawe arihomeka ku nzu guca imbere muri salo rigataka inzu ngo muzasobanurirwa ibyaryo muzajya mutanga imyenda rero abafite myinshi mufashe abo mubona kuko mwafashe ni iby'ukuri naje kumubaza ati none se ko mbona zera arambwira ati koko mukiri mu gihugu cy'ingenzi murazitanga zifite ibara kanaka ariko zigeze ingaha kubera ari ku mugwa wera zihindura ibara zisha zera ni iby'ukuri twaje gusohoka muri iyo tugera ku igira kane nubwo kwari uruzuguri z'igitangaza cyane pe hanyuma koko naje ubwobo ntacyo wari kurugaya ko hanze n'amadirishya ari meza no hejuru ko k'amabati twinjiye imbere wewe yarakoze pe hariyo amakaro n'amatapi n'imeza nziza n'amakusi heza cyane utoreba ariko arambwira ati burya amaze kuzuza aho muri salo mu byumba naruzuza tararindiriye ariko azakuzuza naje kubarigwa igikorwa kija kumugwa gukora cy'amafaranga ni kijya gikorwa cyo ku kwezi kirangiza ukwezi cyonyine ibindi byose birandikwa mu gitabo naza kubigeraho ariko kijya gikorwa bajya bavuga ngo ukwezi kwarangiye mwibuke musoze ukwezi neza kijya kija kumugwa kigura amarangi koko ibintu byinshi ni nka kontorore nibyo ni igikorwa koko haba hageze kwa kontorora inzu amarangi ibintu byose bikenewe bigaja mu nzu hanyuma wayuzuza umaze kuyuzuza ushaka uratanga iyindi etaje abona abanza kuzuriza byose akarangiza yamara kurangiza agashabandanya etaje uguma wubaka inzu y'umuntu narabariwe ngo iragira iruzura ari uko arangije ahamagawe ariko tukiri muri iki gihugu cy'ingenzi tuguma twubaka ama etaje akomeye nayo naje kuyabona ni iby'ukuri ariko niga ibyo kumugwa hanyuma hirya uko haracamo ibarabara gutyo hagati izo kumugwa zari nk'aha hanyuma hirya uko natambutse nk'intambwe zitanu hariho izindi nzu zimena amaso inzu koko zimena amaso cyane zirusha za zindi kandi izo zo zari zubakishijwe inzahabu zo ziyobeye koko zivugutiwe twaje kugeraho ndamubwira ati koko ndabona izi nzahabu zitandukanye na zijya ariko ndabona arambwira ati gome arambwira ati zijya zari nzu zo kumugwa ariko aha naho tugeze ni mu gisagara cyera igisagara kizabamo abakozi b'imana ni iby'ukuri igisagara kizabamo umuntu yaciye mu mibabaro kugira arangize urugendo neza rwiwe neza yarambwiye taha muri iki gisagara harimo inzu ya Stefano yatewe amabuye mu kurangiza harimo inzu ya Lazarumoro yarahuye n'imibabaro iruhije harimo inzu ya Yohana yaciwe umutwe arandondera ba Pawulo bose amazu yabo ariho n'ama etaje agera hejuru narayabonyemo arambwira ati n'inzu y'umwungere wacu iri ngaha yesu ntabwo ishumayiro narabariwe ngo nuhagarara imbere y'ishengero uzavuge yuko umwungere wanyu ari mu ijuru pe yesu ntabwo ishumayiro cyose ngo ishengero ryarashishidikanya bamwe baravuga ngo ntiyashitse yarashitse ndaza kugeraho narabonye n'izina ryiwe rero ngo hari imibabaro yagiye aracamo imibabaro ikomeye cyane ngo hamwe yumva ko kubaho bimurutiye gupfa ngo iyo mibabaro niwe yaje kuyumva we mwabona umengo ni amahoro ariko yari afite imibabaro imusesereje rero ni nacyo gituma inzu y'imiriyo aho icyo gisagara kizabamo abantu inzahabu ziravugutiwe ni inzahabu zikuwemo inkamba zose n'amabati indani mu nzu iwabo sinemerewe kwinjirayo kuko ngo ni inzu z'abanyamibabaro koko
gusicyo yambwiye yarambwiye ati hari ibikoresho bikozwe mu zahabu ziramuye nabyo naje kubarirwa ati igihe kitarega hariho n'abandi bakiri mu gihugu cy'ingenzi umwandu wabo uri ngaha mu gisagara cera ti kuko igihe kitarambiranye ngiye kwirungikira igipimo tumuntu wese bakozi b'imana mushikame ntimunyiganyize tumuntu wese nzapima uburemere bw'ubutumwa avuga ko ariko apima nzapima ubutumwa avuga ko ari bwa merita ku merita se ni nk'ikintu upima gikwiye ni by'ukuri ti ndabipime ti kuko hazaba hari imibabaro ikabije cyane ti n'igihe kitarambiranye ti rero nzaba ndi ku munzani koko abatazaba bapima ubwo butumwa bavuga baba bavuga bazakuyomora bate biruke ariko aho uzashikama umwandu wiwe uzabaho nzaba icubahiro cyose mushikame rero nimugira ubwoba kandi ntimunyiganyizwe abakozi b'imana numvise nabasengera cyane kandi se abakozi namye none se nibaza ati uvuze iri zina turakwije ukavuga ati nayo mvuga pe mbeho none se uzaba ubikwiriye muzarivuge mu izina rya Yesu bego pe watumurangiza amahoro ako wapfuye mutse yasabwa icubahiro ego pe rero abo imyandu yabo iriho ni iby'ukuri naje kwifuza ati nanje natuma ndangiza muri ubwo buryo mugabizi yanjye ikabaho kuko hari itandukaniro rikomeye n'inzu zikomeye cyane unazitegereje ego pe yarangiye ati hari abandi Tamari abantu umwe satana arasa baramaze kuzuza inzu ngaha ariko wa mwami yabarasa bakajya kuzerera ubwingo bwabo bugahererayo bagapfirayo ati nibyo bamaze kuzuza byose ndakubura shambomora bagenda bijyanye ati ikibanza shandagitegura neza hanyuma iyindi ngenzi yiyiziye kwinjira umuntu aje gukizwa mu ishengero ati ikibanza cyiwe ashaciyubakiye gitegurika agashatangira kwiyubakira ibyiwe by'intango kuko byubakwa n'inkomezi za buri wese ntawubakira uwundi ni iby'ukuri tariki igikorwa cyandikwa muri cya gitabo nababwira cy'amafaranga ntikivayo kizaba imyambaro y'impunzi ngira ndazigereka izo mpunzi kuko nabonye amahema hirya y'izo zo ku mugwa zimwe zaha ku ruhande nabonye amahema hirya yesu mushime yesu haga icubahiro cyose ayo mahema naje kubona yaje kumbabaza cyane kuko mbariwe ko ari impunzi zizayabamo ariko nta kibazo n'ikizima zashyitse ego pe naje gukanguka ndavuga ati none se biriya nabyo mbonye ni ibiki titamari ti ajya ni amahema y'impunzi ziri ngaho muri paradizo zirarindiriye niyo zizaruhukiramo ndavuga ati none si no haba impunzi ti neza cyane ti impunzi niba bajya abantu bihanira ku mfiro ti kandi abo bantu bajya batitura icyubahiro cy'aba barongozi twahawe n'imana abakozi b'ishengera mubona izo mpunzi zijya zibakengera cyane mbere kenshi zikiritika n'ibyo zirakengera ibyo bajya bavuga ariko ngo igihe cyo kurangiza babona agaciro gakomeye kuko izo mpunzi zirataka ngo mpamagare umukozi w'imana kanaka kandi yahora mu kiyoza akamutuka bikabije ngo baratinya kubera mba nirungikiye umugabo wanjye yitwa rupfu ngo rero rupfu uwo mugabo baramutinya cyane abateye ubwoba ngo barataka ngo mpamagare umukozi kanaka ngo asengere ndangize aba nabo by'ukuri ni abanyarukundo yesu yarabatoranije yesu abaha umugisha pe ego nubwo waba wakoze ibizira bingana gute baraza kugira urangize neza bashaka rero ngo babanguka cyane bihuse bagahita bamurambika k'ibiganza hanyuma akarangiza ngo nanjye namanteze amaboko ngo araza koko nkamwakira nkashambwira marayika ati genda wirukanka wubake ihema azaruhukiramo yesu ntabwo icubahiro tariko abo bantu bazakwicuza igihe gikwiye kigeze tinyine ko ndagerera tikanaka injira mu iyo nzu yawe tikanaka umwandu wawe nujya tibazakwicuza ngo iyo twamenya tukubaka hakiri uburyo tariko bazakwicuza nigerera umuntu bimaze kurangira ayo mahema bazayabamo kandi bayanezererewe
Yes, abi cyubahiro. Narabariwe ngo ayo marema aruta inzu zose zaha mu gihugu cy'ingenzi. Ego, naje kurangiriza ngaho. Mpabwa karuhuko yarambwiye ati ndaguha kubera yari yambwiye mu gatondo tugitangura, ati ndaguha karuhuko titurashena, kwashena no kugira ko niko yambwiye. Tinaritere nasirimo ngo ntagusibira, niko yajyaga ambwira. Hanyuma koko arambwira ngo turabandayo n'igice cya gatatu. Ariko arambwira ati muri iki gice kirarangiriye ngaha, reka ndaguhe inusu. Narangije saa sita na nusu kugihiga, ampa inusu ngo nduhukemo, tuje ugaruka tubandanye icigwa. Hanyuma koko iyo nusu naje kuyiruhukamo nja hanze, koko naje guseka ndavye inzu tubayemo, tiko kiraro twanarya hehe. Ndavyibaza nyewe, n'ivy'ukuri. Hanyuma yaje kunyerekeza amaso ku kirema, urabona na vya bizu ujye ubona bikomeye ngo biga koko birarutwa na y'amahema wabona. Nta nzu nini ifite agaciro isumba nyamahema, nyamahema nayo agaciro, kuko ngo bazayabamo n'amahoro menshi. Yesu ahabwa icyubahiro cyose, n'ivy'ukuri. Hanyuma mama yarambajije ngo se ngo kuseka se siki? Ndamubwira kuko ndangije icigwa ururimi rwongera kuba ruzima nkavuga neza, ndamubwira ati nsetse inzu. Nawe ngo noneho karabaye, none se kuseka inzu tinzibaye iki? Ndaceceka. Papa yaje kuza, naje kongera kuja kuryama ngo mbandanye. Hari habaye undi muhizi afashe. Yesu Kristo amusiguza ibyanje. Iri shure ryabayemo abahizi basiguza kandi byambereye byiza cyane, kandi byarampimbaye. Ishengero ry'Imana rigizwe no gusiguza. Uwo muhizi saa saba koko iyo nusu narayirangije, saa saba yuzuye naje kugaruka ngo ndyame. Ndyamye naje kubarigwa, yaraje mwigisha arambwira ngo Tamari, ushaka wibyukire ugende koko uruhuke, ndaguhaye akaruhuko ngo kuko hari umuhizi ariko asobanuza ibyawe. Ngo uriya muhizi ariko arambaza ngo none se iri shuri urarizi? Ngo ndamushenguye gome ndarizi. Ngo none se uririmo? Ngo gome ndaririmo. Ngo kandi ndamwishuye ngo ninjye wari mutanguje, ninje mvana ari musozereza. Yesu ahimbaze. Hanyuma koko arambwira ngo akomeje kunsaba ubusobanuro bukomeye ngo kandi ni umuhizi nkunda. Uwo muhizi iyo yumvise ibintu mu gihugu ntajyaga mu bandi bahizi ba mama, mujye muba Imana cyane. Ego pe, narabariwe koko ngo dayimoni magamba akunze gukorera mu ba mama cyane n'abigeme. Ngo rero uwo muhizi wewe aje imbere yanje ngo ntaja mu bandi abapapa ngo ababaze ngo none si ibintu umva n'ibiki. Yumvise ngo ikintu kuri kanaka aja ku mavi, kuko ngo azi ko ndi umusobanuzi arenga abasobanuzi bose. Ngo nanjye rero ndamusobanurira byose, ngo n'iri shure ryawe yararyumvise araje kurisobanuza, nanjye ninge ndamuha ubuhamya bushoboka bwose, ndamutahuze. Naje kuvuga tegome ti, hanyuma namara gutahura icigwa kizakomeza cy'igice cya gatatu nta kibazo. Icigwa nakirangirije ngaho cy'igice cya kabiri nta nakoze ikibazo. Hanyuma koko maze kukirangiza narivyukiye koko ntezi inkuru mama, kuko ndi mu karuhuko nari nategetswe kuzajya nganirira mama cyane, ndamuyagisha. Hanyuma koko papa ashitse kuri uwo munsi wa mbere, naramubwiye tu uko nize papa, naramubwira papa wimwe mu nawe mwemwe yara yaramuzana ndangije igice kugira bimenye, mwemwe yara niwe yamuhagurukana pe. Hanyuma papa koko ndabimubwiye yaragize yarambwiye ati none se ntiwarangije? Toya sinarangije, byarangiriye aho uwo muhizi ariko arasobanuza. Hanyuma koko kwa gakabiri naragumye ngaho. Mu ijoro ryo ku wa mbere shitani yaraje, niwe yaje gakuma ikibazo. Yesu Kristo yarambwiye ati erega Tamari, nuko nanjye nabajijwe na shitani ndi mu bugaragwa, ati nawe byabaye ngombwa. Yego pe, yaraje yiyoberanije, yaturutse muri rwa rukuta nigera kubona mu ijisho. Numva umuyaga w'ikirenga kintu kiza ngugwa, numva kigeze imbere y'igitanda ngo tuje ku ishuri, tuje ku ishuri, tuje ku ishuri. Shengero ry'Imana, shitani abona ibihurimwo nawe ababibona,
arikazana ibinyuranye n'ibyo ibyo bihurimo nabo ari mu iguri mu ishuri azana ibishushanyo ishuri nabo ari mu kibazo cy'ubukene arakwereka ati ni wice kana kuratunga kubera uri mu bukene arabimenya nabo kandi amanota bamwigenewe araca arakubwira ati ni ugenda kumwigisha kana kurayaronka na kibazo azana rero ibishusha ariko bidasa binyuranye yaje rero yibaza ati shandamukurikira kubera ari ishuri kandi iyo ndamukurikira n'abanyibyuri ikibazo n'abaniripfuye kuko ntiyagomba kuri ishuri rimenyekana yaje rero uko ngo tuje ku ishuri naje koko uwo turyamanye mukuru wanjye ndamubwira ngo zigama umwambaro ya kanzu najyaga mpabwa ngiye ku ishuri uko narangiza igice nahabwa ikanzu murabyumva ego pe rero icyo nicyo yaje ajijishije ko kuko nta mwambaro yari afite ngo ame guhe niwambare tuje ku ishuri kandi Yesu Kristo aje kuntura yambaza ati ndinde n'ijwi ritujije nkamubwira turi Yesu Kristo nawe yajega nk'umuyaga koko ngo tuje ku ishuri kwari urugabo rw'uruzitanya rw'urugatanya kuyambitse umwambaro wera ari kutera neza usize uri kibirabago hanyuma koko nibwo naje mvuga ngo zigama umwambaro mbwira uwo mukuru wanje hanyuma naje gutaka cyane narizi ngo ndiko ntakagahoro n'ababyeyi barabyibutse mama na papa uwo turyamanye yitwa Esiteri yaje kunshakira cyane kuko yarumva ko ari ibintu byadutse hanyuma mama araza ngo niriki ndapfuka ati senga papa yarageze aho mama yarageze papa arasubira inyuma yamenye ko ari urugamba rubyibutse aja gusenga mu cyumba mama arakomeza araza hanyuma mama aje arambaza ati nibiki koko rwaraje uko rumaze kubona atamutima ndagwerekeje ko rwaciye mu cyumba nari nzi ngo rusetse mama njye narubonye nk'urugatanya rw'urugabo ariko rugeze mu byumba kwa bene wacu abandi baryamye mu bindi byumba rwihinduye igikoko cy'umurizo kibaca ku mitwe kibakandagira bo kubera bari mu mubiri bakibonye nk'igikoko nabo nari nzi bahamagawe n'induru bumvise nkomye ahubwo baje batiye urwo rukoko baza nabo bataka babivuze mu gatondo ni by'ukuri hanyuma rumaze kugenda ntirwagenda ngo rugende ho rwaraje mu masaha ya saa sita rwiyoberanye mu isaha ngo bave nibaza n'ibindi ntiyaje mu isaha ya saa munani ariko rwarategereje kugira iyo saha ya saa munani ruyikoreremo nibwo koko rugiye nabwiye mama ati by'ukuri nimusenge ndabwira n'uwo turyamanye ati sitera senga ati bya bitero bijya bikora muri ano masati kandi ruragiye ariko ntirugiye mbere yagombye kunkoresha mate uwo munsi naho yagombye kunkoresha isevu naho ne nasevuye gatatu ni by'ukuri rumaze kugenda koko turasenga turarangiza turangije gusenga naje kumva isevu ikabije cyane ndasevura gatatu numva koko impwemu zimeze nk'iziri ko zirahera ndabwira sitera ati senga cyane by'ukuri timugoteje cyane turongera turaryama ndamusama mutuzi n'uwo ndatumwa hanyuma koko papa yakomeje gusenga turyamye nibwo Yesu Kristo yaje arambwira ngo rega Tamari ngubonye ni shetani tiyaraje gupima aho kwizera kwawe kugeze tari ku kwizera kwawe abonye guhagaze ikibazo ati none se wize ishuri rya kabiri hari ikibazo wari wigeze ukora toya ikibazo rero nicyo wiga uragihejeje nacyo cyari gishingiye ku kwizera tiyo wamukurikira watesha uko ukamukurikira waba utiripuye aragomba yuko iri shuri aragomba kukugira umunokarase timize yaraje agana umunokarase nk'umuntu atagira ahasuzumirwa niko yaje kumbwira koko ntagomba ko rimenyekana aragomba yuko rirangirira aha bazakumve ngo warize ariko ntubabwire ibyo wize uko byarangiye ubu urahasuzumirwa rero arumva rimenyekanye ko yaba ashwaye mu bantu ni by'ukuri nicyo gituma wumvise aza nk'umuyaga azanana ururimi avugisha ururimi rukarishe nk'urwembe tari kakorera muri mita ya nyuma narabariwe ngo mita n'utunota tw'inyongera ego pe rero yaje agana azi ko kubera uri mu karuhuko ari ngewe uhagaragaza ko ari ngewe nje kugutora uje ku ishuri ntiyaje yiyobaranije mu by'ishuri ariko nawe wizeye umwambaro nk'uko nanjye yambaza mu bugaragwa akambaza ibibazo naramwishyura ari ku mutima ntiwari kuri we wari kuri data yantumye
tinawe umutima ntiwagiye kuri wo uvise ibyavuze ariko umutima wagiye kuri mwigisha mukura yama kwigisha akaguha ikanzu nibyo kuri tu umwambaro niyo mpamvu koko iyo urangije guha ubundi yawugombye cyane tiyaba wawugumana yari kugutwara ishure rikaba rirangiye nibyo kuri yagiye ubwo buryo ariko arambira tusenge cyane muri ako karuhuko kuko aragomba kuguteza ibintu byinshi biguciivuto naje koko aho hari mu ijoro ryo kuwa mbere yaje kugenda uko ndavuga ati by'ukuri Imana ifashe papa narabimubwiye bukeye ndamubwira tumfashe gusenga tiki gice Imana ime kukirangiza ishure riragira mahoro na papa wimwe yamaje koko namusabye tusenge kandi yaransengeye cyane Yesu amuhezagire by'ukuri ewe agize uruhara rukomeye mu kunsengera ego pe yaransengeye cyane gushure bamwe basenga ngo ni nzigame ishengero ryinshi ryasenga ngo nzigame nawe agasenga ngo ndangize ishure ni by'ukuri ariko Yesu yarabyumviye cyane nararirangije ego pe aho hari kwa kabiri naje kuguma ngaho nagiye mu karuhuko koko k'umunsi umwe koko ndaguma ngaho ariko umunsi wa kabiri wambereye umunsi ukomeye cyane kuko ni umunsi amagambo yabaye menshi cyane akomeye abamama mujye mwiyubora cyane n'abigeme turakunze kuvuga ariko tuzajye twivugira make kuko koko byaje kuntangaza byavuzwe n'abamama bakijijwe by'ukuri baje kunsura bariko barambaza ngo koko ryari twumvise ngo ururimi rwayoberanye ati ni by'ukuri tinari ndi mu ishure ngo ntashure ngaho ni dayimoni naje kubura uko mvuga ndamubwira marira yarakorotse ndamubwira ndira ati kimbabaje nuko uvuze yuko ari dayimoni imirimo ya Yesu Kristo kayishyira kuri dayimoni tariki igihe gikwiye kigeze uzabyumva ko atari dayimoni ngeze aho koko nawe ndabimubwiye abonye ko kamuzi nakorotse yaje gutetegwa yari afite agasakoshi impande yiwe yakomeje kukirabisha ntiyongeye kumangara mu jisho ndavuga ati mama reka nje kuryama kubera nabona ko ibiyago bihagaze tinabandanya niguma nicaye ngaha taratetegwa cyane mama ndamuhamagaye ati ngo hano genda ukomeze ubayagishe mbe ngiye ngaha gato by'ukuri ti nta kibazo ariko ni shitani ni igitero kubera atagomba yuko ishuri rimenyekana aragomba no gukorera mu bantu kuko shitani yari karakora ntararira no mwishengera arahakorera mwabyumvise pe kandi amagambo arasebya cyane ajya asenyura ni iby'ukuri cyabaye igice kidasanzwe muri ako karuhuko ko kuwa kabiri koko mu ibarabara aho ntuye baraza benshi ngo koko ngo arasaya ibirwa babushi ari mu nzu n'umusazi soye agatebe hanze ngo nicare nko mu masaha atatu naje kubona koko naje kubarirwa ngo tamani ngo hari umuntu ariko arakikuza ngo arabicubuye kurakoraho mu kigo ngo kandi ni umuntu nine si y'imbohe bakorana n'imbohe tuwo muntu naje kwereyaguza amaso ndaba mu buryo bw'uku teka nariyo wari hajya naje gutungira amaso gutyo mu rugo naje kubona ko kumu mama yanyitondera dawa naje kumigwa duhuje amaso ariruka cyane mbwira abatu ari kumwe ati kandi nari narabujijwe gusohora intebe nicara ndaceceka ariko aragenda kugeza na n'ubu koko mvuze iri jambo ngo ni imbohe hari abo risenyura umutima ariko koko nk'uko nabibwiye ndabivuga uko ni by'ukuri koko rero icyo gice cyabaye igice kitoroheje kuko ndibuka byaje kumbera ibintu bikomeye kubera amagambo akomeye cyane nguma numva papa naramubwiye ashitse ti papa by'ukuri nk'uko Yesu Kristo yambwiye ko shetani agomba guhagarara ngo ishure tsindarimare ni by'ukuri ndamwiganira amagambo menshi numva ndemerewe aransengera Imana asharambwira ati by'ukuri ikindi umenye yuko iby'impwemu bitahura b'impwemu nyene ati by'amagambo by'ubicumbikira ntiwongere kumva uremerewe cyane tegome ni by'ukuri kwa mwigisha yaraje arambwira mu ijoro ngo tamari ngo ndagomba kugukura mu iri shuri ndagomba kuri kwigisha rirambire kuko benshi bamaze kurirambirwa ngo ni nacyo gituma wumva basakuza cyane naje tegome kwa gatatu tariki 30 nibwo narirangije yaraje mu gatondo arambwira ngo tamari naje tisabwe ngo tora isaha ndayitora tubona risanga piti sizeri ni 19:00 tegome tinakomeje kukubwira uko revizio byaranze tariko hajya kwari kugira ndakwereke yuko tutari kumatacho wakwishoboza
tuburero kubera ko turi kumwe ndagukoresha revision kandi narangira ti kandi nirangira y'ivyo bice bibiri dusha twanjena tugira ko n'igice cha gatatu nanje tegome tindagomba kubishure irara rirangenda rigukuremo hanyu muje mu mirimo isanzwe y'ingenzi